Byose tugize gute? Turabifite kuko dufite ubuhamya ndetse n'ibimenyetso. Biriya bintu wabyakiriye gute? Mu murengo ngo yagize ate? Ni umurengo yahunze igihugu. Ako gakungu kanyu mwise showbiz, uwo ngo witwa Rocky ni umugome cyane, uwo ngo yandwanyije big time. Fata ibyo ubonye wifata Yago. Ugomba kunsaba imbabazi, nutansaba imbabazi agahinda waneye kazagukenya. Wowe Jihad ugomba kunsaba imbabazi. Impamvu ngira bwa mbere naje ngenda ntamubonye ni ibyishimo Bruce Melody. Ukunda Bruce Melody cyane. Ndi nunahi Musanze ntuye hano hepfo muri Tete. Uramusuhuje bigenza bitumubonye? Ndamusuhuje numva ibyishimo byinshi. Wamubwiye aya magambo? Ngumukunda. Niwe yamubwiye waje kumubwira ko umukunda? Urumva ukeneye iki kuri Bruce Melody? Nshaka muzamumbwire ko uzamwanga nzamwanga. Yes, twongeye kubasuhuza ndetse no kubaha ikaze mwe mwese mukurikiranye channel y'Umutsindo TV. Uyu akaba ari umwanya w'amakuru agezweho kuri izi saha zo ku cyumweru tariki ya mbere z'ukwezi kwa 9 2024. Nshuti rero zacu z'akadasohoka, reka amakuru yacu tuyahere kuri iyi nkuru ivuga ko uruganda rw'imyidagaduro mu Rwanda ruri gutabarizwa. Abakurikiranira hafi bibera mu ruganda rw'imyidagaduro nyarwanda batangiye gutabaza inzego zibishinzwe ko bakurikiranira hafi ibikomeje gukorerwa ku mbuga nkoranyambaga, bamwe bakabyita gutwika. Ku mbuga nkoranyambaga mu Rwanda hakomeje kubera inkundura y'abaterana amagambo baseserezanya, basebanya ndetse no kwibasirana bya hato na hato mu mvugo zuzuye urwango, nyamara bamwe bakabyita ko ari ugutwika byo muri showbiz. Ni ibintu byatangiye abantu bagira ngo biroroshye, ariko nyamara uko iminsi igenda yicuma niko birushaho kugenda bihindura isura. Bamwe rero bavuga ko ibi ari nabyo usanga bigeze ku rwego aho umuntu agirira nabi undi mu buryo bumwe se cyangwa ubundi. Ni inkundura ahanini usanga yiganjemo izina ry'umuhanzi akaba n'umunyamakuru Yago Pondat, aho avuga ko mu ruganda rw'imyidagaduro harimo abantu bamwanga, bamugirira ishyari, ndetse bamwe bashatse kumwica mu myaka ine ishize arabananira. Nyamara ariko avuga ko abo bamwanga harimo abo yagiye afasha kugera aho bageze ubu. Njyewe nihangana gute ku buryo ntakwiye kubabara man? Nihangana gute ku buryo mbona abantu nafashije, abantu bose nazamuye, abantu bose nagiriye neza, ariko barimo kundwanya? Nihangana gute? Mfite umutima umeze gute? Imitima yanyu mwebwe imeze gute? Yes, gusa nubwo bimeze gutyanye, umuryango wa FPR Inkotanyi wasabye uyu muhanzi akaba n'umunyamakuru Nyarwaya Innocent uzwi nka Yago Pondat guhagarika ibikorwa byo gusebya igihugu. Mu butumwa uyu muryango washyizeho kuri X wagize uti: gusebya igihugu ntago ari byiza, Yago u Rwanda ntago rucumbikiye abicanyi, ahubwo amahoro, iterambere, ubwiza n'umutekano nibyo bituranga. Yes, inshuti rero zacu z'akadasohoka, reka amakuru yacu tuyakomereze kuri iyi nkuru iri kuvuga ko Nshimiyimana Augustine wahoze akuriye ubutasi bwo hanze mu mutwe wa FDLR yasabye umutwe wa M23 gukora ibishoboka byose ukarinda umutekano wo mu duce tw'intara ya Kivu y'Amajyaruguru ugenzura. Colonel Nshimiyimana rero yamenyekanye nka Bora. Yabigarutseho cyane mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru, avuga ko M23 imaze igihe kirekire igenzura uduce tumwe na tumwe dutandukanye twa Kivu y'Amajyaruguru, by'umwihariko rero utwo duce akaba ari utwa teritwari ya Rutsuru, Masisi ndetse na Nyiragongo. Uyu mutwe rero ukaba warigaruriye utu duce nyuma yo kutwirukanamo ihuriro ry'ingabo za leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, rigizwe n'ingabo z'iki gihugu FARDC, imitwe ya FDLR, Wazalendo, iz'u Burundi ndetse n'abacancuro. Icyakora nubwo M23 ivuga ko mu duce igenzura abaturage batekanye, haracyumvikanamo ubwicanyi bamwe mu baturage bakorerwa n'ingabo za leta ndetse n'imitwe irimo FDLR. Colonel Bora rero kuri ubu usigaye uba mu Rwanda yagaragaje ko M23 ikwiye kuba ihagaritse imirwano, ikabanza kurinda abaturage bo muri utu duce yamaze gufata. Ati njyewe mbaye ndi umuyobozi wa M23, iyi tariki ikintu nakwihutira gukora ni ugucungira umutekano aho maze gufata. Ati nkabanza nkamenya neza niba aho nafashe ese abaturage bafite umutekano. Ati natabara amaraso ari gutemba ibindi nkabyitaho nyuma. Colonel Bora yatangaje ko nk'ubwicanyi bukorerwa mu mujyi wa Goma buruta cyane ubukorerwa mu ntara ya Gaza, anashimangira ko uyu mujyi uri mu M23 yakabaye irinda. Yes, inshuti rero zacu z'akadasohoka, reka amakuru yacu tube tuyahiniye ahangaha, tunabashishikariza gukurikirana andi ku munsi w'ejo. Nkaba mbashimiye cyane uburyo mwabanye natwe, mwari kumwe nanjye Dani Dash. Ciao ciao.